Sawa mani, wowe urimo unyihishahisha. Mwihisha se gute? Ayo unyihisha agenda sinyikora ngo uri sister, ariko sinkubona, nkubona hano gake ha? Aya se kuba wagiye nawe. Kanyumvira amari mani. Ahubwo wa mushuti wawe bimeze bite ko namuheruka noneho? Uwuhe se? Uwuhe ko mfite abashuti benshi? Harya yitwa nde? Umwe ukunda no kwambara ibintu muri Rupaca. Ah, Rupaca cya kiriya kibwa se? Mani, kiriya kijama ntago nta makuru yacyo mfite tu. Gusa nyine nkibona gutyo, mperuka kukibona ku gasantere ejo bundi, nta makuru yacyo. Ushakira iki se? Ntacyo, hari uko umubaza gusa. Ugupanga iki na kiriya gihungu koko? Ha? Ese mvugana n'abantu bambara ibirenge. Umumbajije gutyo gusa? Eh? Ko hari ukumubaza, nese se mugendana? Kuba tugenda, abo tugendana bose se kutabambaza? Brother, none ntukabikomeza ariko. Rupaca niwe ubonye umbaza? Agaragura inkweto. Mvugana n'abantu bambara ibirenge. Abakobwa. Keme keme we. Meze Rupaca. Meze bite umuhungu wanjye? Ate. Kubuzeho mwa. Uyu munsi tasaba buri takatuza. Amfa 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 amfa. Amfa irari, umva irari. Ah, musigeho sha. Reba Rupaca ndakuzi. Ndakuzi mani, ndakuzi Rupaca. Reka mbareke mbe muganira rero. Ari cyane ariko kebe nawe. Aha, Ntabwo twicaye. Umbwire. Umwe si mani, wowe n'ibirenge. Ese birenge mwana wanjye wamugize uko ungenza nyine ukamba inkweto nkambara, dore Anyumve. zishajishije wazimara. Si mani wowe. Ubona n'aya bodaboda mani. Kamambiri. Ha? Nawe mwana ibihe ntubibona wandwana. Ayo urakabije mani, no no no. Kamubwire wakingo. Aha. Wowe buriya wumva mushiki wawe ankuriye akangwamo hasi hejuru. Rupa. Ariko turimo tubipanga. Sha, Rupa. Nawe ubu ndaburiza mu mezi abantu. Sha, Rupa reka nkubwize Turi ukuri. inshuti. Rupa reka nkubwize ukuri. Uri inshuti yanjye. Ndakaye Sibyo? mwana, ubu Uri inshuti yanjye. Ariko kuri mushiki wanjye. Sha, Mushiki wawe se uzamwirongorera iyo myumvire. Sha reka nkubwire, reka nkubwire. Aho kumuha wowe. Aho kumuha wowe. Wamugira ute? Yagumirwa. Arewa. Ngo nawe. Ngo nawe. Wakintu ejo byahinduka. Ahubwo reka nkwereke. Reka nkwereke. Ah. Urabona ibintu birakaze. Yes. Tujye gushaka akazi. Urumva hari umuntu. Cyemuze. Mama Kevin. Mama Kevin. Karame mugabo mwiza. Ariko se igihe nagutumiye amazi yo kunywa wayabuze mugore mwiza? Ndaje nari ndi kuyareba. Asa noneho ninde wakubwiye gusoma ibitabo? Yeah. Ko nzi ko ibyo bintu bitakubagamo. Hano ndarebamo udukuru twiza cyane hano muri kino kinyamakuru. Ndabona bimeze neza, byabaye ngombwa ko nsoma nyine tu. Ndakubwira amazi ubanza usome. Ari hano. Ahubwo uravuga neza mani, uravuga neza, uravuga neza. Uravuga neza. Aha. Aha. Ibintu babivugishwa ngo wamureka akagomera. Wowe guhera ku ishyiga urabizi. Ibyo byo kurongora nawe mushiki wanjye. No, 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 Ibyo no, no. byihorere guhera ku ishyiga n'ibi. Ah, urimo uravuga nabi nabi. N'inshuti yanjye ahubwo wowe. Aya. Vuga ibindi, ibyo by'akazi, ariko ibyo kurongora mushiki wanjye. Akazi ariko uba ubizi nyine ko karimo mwana ubwo uzajya umfasha. Ngo ndabura basi, ndabura. Uzajya umfasha. Wowe reka nkwereke. Zana ibikoresho. Ugira ipiki hano. Uzana ipiki n'agacyamuro. Hari umuntu wambwiye ngo araduha akazi ariko turaba dufite ipiki dufite n'agacyamuro. Ah, ipiki ndumva ihari. ihari. Ipiki irahari ariko agacyamuro sinzi niba gahari pe. Sinzi, ipiki yo ndumva ihari kabisa. Uzana ipiki n'agacyamuro. Okay. Ubwo ni uko ibintu bimeze. Kanyirebe, kanyirebe. Ntari ariko ntandi haburiza icyo. Nzamutwara wanga ukunda wumva ndamutsindira umukobwa mwiza nk'uri. Dore ngiyi yanayizanye. Agacyamuro ko sinzi tu. Ariko nakwagogombye kugashaka. Oya, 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 oya. None se muragiye? Gende niba nta agacyamuro ariko niba Rufata birangiye ambwiye ingingo nziza y'akazi. Gende. None burya ntambwe ibura umumaro. Umugabo ashaje ugashaje umugabo. Agacyamuro ko ndabizi. Ntiwumva aho kuko noneho akurushije ubwenge. Sisa wanjye bana bazi ubwenge. Karebe. Karebe banguka banguka. Ariko nawe rero ujye ubireka. Nta bumuga. Reka tuvugishe ukuri sibyo. Nawe uri mbwa urabizi sibyo. Nawe urabizi. Ariko nubwo ndi imwe sindebye. Nubwo ndi imwe sindebye. Uri perezida wazo. Oya, ndi imwe ariko sindebye. Ubwo niba mubwira bangukana agacyamuro. Banguka mani sister. Amasaha yagiye. Sister. Banguka mani, banguka dutapurishe zabo. Ko nibutse ko ari umuntu nagatije. Nanzi ko yakazanye. Nukuza kujya kumureba. Wenyine nabi tugende turebe. Mugende. Sister, sawa mani, sawa, sawa sawa. Reka tugende. Murakoze. Yego. Wari umeze neza ariko? Meze neza. Agakuru karimo hano kugira ngo urabone uyu mugabo hari ibintu barimo kumuvugaho nibyo ndimo kureba ubu ngubu. Mumfashije kino gitabo ho gatoya. Nze ndengera icyo nirebera hariya. Ndaje. Igitabo wanjye se twagisoma. Yewe, ndebe ibintu yari ari gusoma ibyo ari byo. Samani, saa yine zitugereyeho ntabwo. Umva. Wowe ngwino kuve ngwino cyane. Njyanye se none? Ngwino. Njyanye mani. Aho sinzi ibintu biri ariko hano hari umurimo w'akazi. Urumva ukuntu gahunda imeze. Hano urabona umurimo. Si ureba? Urabona harimo ibishyimbo, sibyo? Noneho hari n'aho guhinga. Urabona ko hari ikigo. Wowe turagenda tumubwira duha akazi yaba n'ibyo. Samani nta gahunda ugira kwera. Ariko se reka nkubaze. Wowe utabyutse ngo ugende ushakishe akazi kakwezi. Uramfashe ngo njyanye gushaka akazi. Ufata n'umukire. Narebe tugende tumurebe mani. Wowe ni wowe ukuntu ibintu bimeze. Wowe turadiringa turabona mushiki wawe se arongera burare. Iyo akazi kameze nabi ni ukuvuga ngo uragahiga. Ntureba ke? Yemba nkubwira ibintu turagenda dore umushike wa mugabo. Umva kino tugenda tumubwira ati wowe uraduha amafaranga tuhahinge naza n'ibibazo byiza twavuga ati twebwe tuzatuvoma tuze twuhira imyaka. Twanavoma mani, ariko tubone ibice nzara mani ni danje hano wahamenara. Ireba nawe haragenda mwana, haragenda ni sawa, aho ni sawa, haragenda. Tugende tutumwaka akazi wowe none ubundi dukore mani. Tuzana isuka urabona ipiki iri kubikora neza dushwanye gusa dukore mani. Amafaranga ntago areba ngo wayakoreyemo. None se sibyo nkubwiye wowe gasasira arakaduha yanza kuba. Ahubwo tugende tumurebe mani nubwo hakeye ayaduha turacyuraye. Oya niyo n'igihe. Yewe. Nawe se uhisemo gusoma ngo urebe, nakubwiye ko harimo agakuru keza none nawe ndabona. Karimo ariko se yewe nta mwanya nabibonera da, mba nifitiye akazi kenshi hano ntabwo nabibonera umwanya. Ariko ufite agasatsi keza ariko siko ndiba bakuboshye iruhande rumwe. Iyo ninde wari uri kubyikorera ahubwo byananiye ngaho nyine mfashe. Ahubwo se nanjye wakubohera waba nkubohera se byaba ari byiza. Kandebe. Urabizi? Nyereka nanjye. Ntacyo upfa kugira uko ubonye n'ubundi nari nananiye. Dore nyine numbabaza ariko ujya ugira gahoro. Si uko babigenza. Ariko se n'ubundi uzajya ubinkorera. Nzajya mbigukorera. Numva mvunika jyenyine kandi uhari ubishoboye. Nzajya mbigukorera rwose kandi ibyo nzajya nkubohera nibyo bizajya biba. Ariko rero nuko nta mwanya ngira ubundi kano gatabo karimo udukuru twiza. Twahageze wahabonye Mwiriwe. Mugaruke mujye tuvugane. Madamu bitese. Tuvuganira aho ngaho. Cyangwe. Gasasira gasasira. Bitese. Komera cyane. Meze ute? Komera. Twari tuje kukureba. Pacha we ngo bimeze bite? Isawa. Twari tuje kukureba. Murashaka iki se? Ese ngo boss nawe uyu manuka tukavugana urabona utari kudusura. Oya nta kibazo no. Katuvuganira aho ngaho. Twashakaga akazi. Mwashakaga akazi. Cyane nicyo kituza. Se ndabaha akahe kazi kandi murabona mfite akahe kazi ndi bubahe. Umva. Tuvuye higira kwishamba wa murima wegeranye n'ishyamba hari wawe nyine tubonye wararaye ibishyimbo birarara umva ibigunda rero undi umurima wararaye ugomba kuduha akazi tukahinga urabona ntabwo wahikorera uri bose ugomba gukora. Ariko urazi rupa shanda ko wanyuze kure umujya mbona urebuzwa nkagira ngo burya ureba nk'impumyi ariko mbonye ureba kiriya cyo nubwo ari igisazi kirareba kiriya cyo ndakibaha. Mugende muhasafishe neza arimo arabyumva turabikora neza ntabwo dusiba nimurangiza neza nimba nta ntahare muze mubwire nyokobuja ariko ikintu ndi bubahembe nta mafaranga mfite ntabwo wabaye icyo kurya se aricyo bitwaye ibishyimbo n'imyumbati ndabaha ibishyimbo nimurangiza murajya muri wa murima hariya hepfo kuri myumva ni ukuri imyumbati iri bubahaze nimba nta nahari dore nyokobuja nguyu amubwira agende abadahira no ku bishyimbo ubundi mugende mujye mumererwe ni wowe wacu ubundi ni wowe muzehe wacu ni wowe muzehe wacu rero reka tugende mukore neza cyane ndakwizeye genda mukore akazi Madame ntibagende babagare byari biraye nanjye nashakaga nyine kubikubwiraho nuko nabo babibonye ko bikenewe byari bikenewe pe hari bamaze kumera nabi nibagende nabo urabona bafite inzara zo kubaha icyo kurya nabo bagende oya nta kibazo bo bakore neza babishyizeho umutima nanjye ndabikemura neza nta kibazo yego turajye mwana turebe ibyo ari byo turajya birakaza wa mugabo danje ni danje rero mu guhinga nyine tugahera hakaye tukandikira hera hari wowe nari ni vuba vuba ni vuba vuba abonye ukuntu agapiki kabikora neza agapiki ni sana kabisa wibuke no gutora ibyatsi Bashara imbere cyane tuyarye aya turayavuna cyari byo mukire tubiryesha ariko rero mwana ubona turi buhasubike ntabwo turaharaza pe nawe ibyo utangiye tugitangira ngo turasubike ni turahasubika bana bunabwaho sha turahasubika rwose bana bunabwaho turasubika abunabwaho dukore ariko ni vuba vuba sha ko utaziba kabisa mekanike wallahi ko rutaziba icyaka ko numva twakoze urugero none ndumva icyaka kije icyaka cya none aha mwana wallahi we ndi kuzana ubunebwe rero hanze n'ubwo inzoga wa muginga ndabizi n'ibyo ubutekereje rero icyaka gisanzwe cyane none se uragira ngo amazi ave kuyazana tu umva nkubwire rero umva nkubwire rero reka nkubwire niba ushaka amazi reka nsimbuke urumva ntiyazane ariko nawe usigare ushwanya urayakura hehe ndajya kuyazana iwanyu ibintu byo kujya kwihererana sisita ntabwo ibyo bintu ari sawa oya mani sisita kubera iki kuzana amazi genda uzana amazi sibyo uzana amazi umenye ikikujyana oya mani sisita wawe mani nabirenze mani wowe ngiye kuzana amazi wowe sigara ukora uramenye Senti mwaramutse amakuru meze neza wiriwe hano hanze niwe nambwire sinari namenye ko bwanakeye. Kubera ko bwanakeye nibura twagombye kuba tumena mwabiri. Ngo none se ko ntuzi uhise ugenda bigiye gute? Ese ugira ngo ni iki? Oya humura. Humura reka ngende nzana amazi ahubwo usigare utumika. Urumva? Ubigire vuba vuba. Nanjye ninza reka ngaraho tugejeje. Ndeba agasuka kanjye gatangiye kuntengura. Mukoresha ku gapiki nabi. Tangiye kuntengura. Wakoresha n'agapiki ndaje. Tangiye kuntengura. Oya wakoresha n'agapiki. Oya kaka nayikwikiye byawe. Ntari bugore. Oya nyaruka nyaruka. Nyaruka. Umva. Utinde tubona. Oya ndahari wowe. Wowe ugira vuba ahubwo urabona na courage nizose. Wowe sigara. Ibintu byose byoroganize mu buryo. Guruka. Guruka sha. Basa. Umva. Guruka. Sawa sawa. Ukatangira. Turayarya. Mukire turayarya. Ngomba ndanahaza. Bakuba mbona hagaragaye akama yanjye. Niko nari nakeneye ko tuganira iminsi yose ibishize. Aho se no ubona nkajye. Ose. Arahari? Arahari? Seti we ni rupacha naje uri mwese Seti. Njagarutse ni rupacha.